mu bayobozi b'uturere 30 abagore ni 9 mu bashinzwe ubukungu abagore ni 10% ariko wajya mu bashinzwe imihoro myiza mibereho myiza ugasanga bageze kuri 80% ngira ngo icyo hari cyo mwumvamo mu bikorera dusanga abagore bari kuri 21% iyo myanya baragenda bakabaterekamo ntabwo ari ukubaterekamo kuko harebwa n'ubushobozi ntabwo haba kureba ngo uyu mwanya no kugomba kujya mu mugore duteruye uwo tubonye nkuko waruvuze ngo n'uguterekamo oya harebwa ubushobozi kandi abagore barahari barashoboye no ejo bundi mu bizami bya leta ninde wabonye amanota ya mbere ntabwo ari umwana w'umukobwa se ubwo se niyiga gashobora biriya urumva rero uko bagera mu myanya bagakora n'akazi keza n'icyo dushishikariza n'abagore bamaze kugera muri iyo myanya kugira ngo bageremo bitware neza bidufashe guhindura na ya myumvire ya societe ariko societe ntiduhaguruka twamugira urashoboye azabikora ndetse n'abandi babyiruka bamurebereho babone koko umugore ashobora kuba docteur umugore ashobora kuba professor umugore ashobora kuba minister umugore ashobora kuba mudepute kandi akabikora azabafite aho arebera ntabwo ari bishyashya no mu muco nyarwanda tufitemo imigani rwose yerekanaga ko umugore ari uw'agaciro gakomeye mu muryango nyarwanda kurusha umugore kurusha urugo ariko akabaho n'indi nyine yari yazaga ati uruvuze umugore ruvuga umuhoro nyine ubwo nibyacitse urumva rero harimo ibyiza byari biri mu muco wacu n'undi twakubakiraho kugira ngo twinjize ryahame ry'uburinganire kuko kenshi turavuga ngo nibyo byaturutse hanze abazungu batuzaniye ariko hari byinshi tubona mu muco wacu byari bishyigikira ihame ry'uburinganire tugomba kubakiraho ariko tukanarwanya n'ibyo ngibyo byo kuvuga ngo iyo tuvuze ihohoterwa ry'abana b'abakobwa ubu dufite abana b'abahungu benshi bahohoterwa nabyo ni nka trend irimo kuza itariyo buriya navuze ntimutanye muri mwebwe babiri ntabwo byatubabaza cyane kubera ko muba mukuze ntimamukuze se mamukuze yego yenda nawe bifite uko biguhungabanya ariko ntibiba kimwe niyo iyo relationship yanyu yajemo abana ntaho nzi mu muco nyarwanda byigeze bifatwa ko ari ikiguzi ko tuje kukugura ariko ni kwa kundi none bavuga ati nagukoye ngo byanze bikunze nyine bikaba nkaho ari ikigo none se wabona amafaranga aguza umuntu wundi kuko no kugira ngo wa mugore atere imbere akeneye umugabo akeneye support y'umugabo